ariko yakurwaniriye za ntambara zose ha yakurwaniriye cya gihe bwije uri kuvuga ngo ntabwo buraca yakurwaniriye cya gihe wabuze minirivare ikiyarangi gatege ku muntu mutaziranye ya irambwiye ngo nkubwire ngo ubwoba nibushire Yorodani bari imbere Imana ibwira Yosuwa ngo wigira ikibazo Yorodani si ikibazo igikuru ni njye utegeka Yorodani muri uyu mugoroba nkuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo ibikuri imbere si ikibazo igikuru ni Imana yaguhamagaye wowe waruri gushaka inzira ukayibura hari ibimeze nka Yorodani imbere yawe ari kumva uko Imana ivuganye nawe kuri iyi tariki ya mbere iravuze ngo iyakose bya bindi kunyanja itukura Mose akiriho nubwo Mose atakiriho ihamagaye Yosuwa ifite ukwizabambutsa Yorodani Iriro muri kumwe umunkore mu biganza umubwire ngo ntihongere kugira ubwoba. Abazi kuzaseba. Marayika bacogoje utaraseba. Abazi kuzamwara. Abacogoje utaramwara. Witinya Yeriko. Mbere ya Yeriko ahagaze marayika. Marayika aramubwira ngo nje nonaha. Kubera umugaba ingabo z'Uwiteka. Yosuwa ngo ahita ahinda umushitsi. Amwikubita imbere akwetura inkweto aravuga ngo mutware ngaho duha amakuru marayika niwe wabahaye amakuru ukuntu yari kwizarituka turacyari kumwe cyangwa mwarambiwe muracyafashwa marayika guha amakuru uzagera mu kwa kabiri ufite amakuru uzagera mu kwa gatatu ufite amakuru uzagera mu kwa kane ufite ukwa gatanu n'uko gatandatu abakiriye amakuru haleluya uzambarira abandi bambariye ubusa uzarwana urugamba rwana ni abandi ibici abana intege wowe usabisuzugura kubera iki ufite amakuru yewe hari amashama azadukokokaho hari intambara tuzarwana ariko ni muhumure marayika icyo ashinzwe ni ugucogoza yari kutarayigeraho Abazi kuzaseba marayika bacogoje utaraseba abazi kuzamwara abacogoje utaramwara ntacyo dakoze uzikurinda mana we uzikurinda ntacyo dakoze uzikurinda mana we ntacyo dakoze uzikurinda mana we uzikurinda Yeah.
Amen. Ibyo kutwica bihari baraciye imirongo baravuze ibyo bashaka barakoze ingendo zitandukanye ariko Imana ikaturinda. Ndanezerewe guhagarara imbere y'iteraniro twashoje umwaka twamaze kusoza ubu turi mu wundi mwaka kandi hari abagejeje saa tanu n'iminota icumi bacaho ubu mbivuze neza ra saa tanu n'iminota icumi baba baciyeho iri joro naraye mu masengesho umva nanje ngo iri joro kandi ubwo ni joro ryake naraye mu masengesho ari umudamu w'inshuti yanjye yarampamagaye ku manywa arambwira ati hajya utuye i Kigali ati niho ntuye atumva rero musaza wacu aka kanya avuye mu mubiri turi kugushakaho ubufasha ntibumeze bute ati ubu turi ku bitaro twabuze morgue nazo ziruzuye nazo zigize zite ziruzuye nshuti yanjye wowe ugejeje kuri iyi tariki ya mbere utari muri morgue nta wawe uri muri morgue nyemerera uhereze Imana yacu icubahiro benshi warabacuye baratashe se baranezerewe ntakabuza tuzabonana nabo mu birori byo mu ijuru mwebwe mwese mwaje gusangirira n'Imana kuri aya meza Imana ibahe umugisha kandi mbahaye ikaze mu ijambo ry'Imana nshimiye umushumba wanyu udutekerezaho akadutumira akemera akaduha agatuti akaduha umwanya Imana imuhe umugisha nanezerewe kubera ko nari nicaranye n'inshuti yanjye abareba sitati zanjye buri gihe tuba turi kumwe evangeliste mukozi w'Imana Boniface ni inshuti yanjye ntabwo ari bya bindi byo ku munwa oya n'ubugari turabusangira urumva rero nanezerewe kumubona mwiri teraniro Imana ishimwe hari abandi bantu benshi bagiye barareba sitati zanjye kuko nyine iki giterane nanjye naracyamamaje bakaje barambwira bati turaza mwiri teraniro barimo namwe mbahaye ikazi Imana ibahe umugisha tuganire ku ijambo riryoshe rivuze ngo tuyishimire iby'imbaraga yakoze hanyuma rero ku iyi tariki ya mbere nanjye umwuka nyongoreye ijambo rivuze ngo yeriko ntizongere uko yaba ingana kose tutitaye ku bugari bwayo kuko ngo yari ngari cyane tutitaye ku bugari bwa yeriko tutitaye ku burebure dore ngo ko habaga n'amakamera tutitaye kuri ibyo byose kuri iyi tariki ya mbere yariko ntizongere nta nyama nje nikoreye nta n'umuceri ariko iri jambo riremeye kuruta ibyo byose mvuze yariko ntizagire gute ntizonge Yosuwa ibice bitandatu murongo wa 26 ari ijambo rivuze ngo Yosuwa
ibice bitandatu umurongo wa 26. Aravuze ngo ico giye Yosuwa arabihanangiriza ararahira ati umuntu uzahaguruka akajya kubaka uyu mudugudu w'i Yeriko avumwe imbere y'Uwiteka igihe azubaka urufatiro rwaho azapfushe imfura ye n'igihe azahatera inzugi z'amarembo azapfusha umuhererezi we 27. Nuko Uwiteka yabanaga na Yosuwa kandi arogera byamamara mu bihugu cyose igitabo cya kabiri cya mbere cy'abami ibice 16 umurongo wa 34 igitabo cya mbere cy'abami ibice 16 umurongo wa 34 aravuze ngo ku ngoma ya Ahabu hiyeri w'i Beteli yubaka i Yeriko igihe yubakaga urufatiro apfusha umwana we w'imfura witwaga Abiramu ashinze ibikingi by'amarembo apfusha umuhererezi we witwaga Segubu kuko Uwiteka yari yarabivugiye mu kanwa ka Yosuwa mwene Nuni. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Turakoresha igihe kitari kinini kandi kitari na gito, cyane ko ntage gitoya imbere y'Imana. Mu mwanya saa 10 ndaba nuriye imodoka ngiye Nyabihu, ejo mfite iteranira ahantu hitwa Kwikora. Urumva rero no gucunguza uburyo umwete naka kanya. Yesu ashimwe. Haleluya. Abantu mwese mwaje kumva ikimana bahamagariye ivuganye namwe. Iravuze ngo Yeriko ntizongera. Ndashimira Imana ihagarara ku ijambo ryose risohotse mu kanwa k'umukiranutsi. Ziko abantu batanyumvise di narimvuze ngo ndashimira Imana ihagarara ku ijambo ryose risohotse mu kanwa k'umukiranutsi ititaye ku biro apima ititaye ku burebure afite ititaye ahavuka nashaka aba yaravutse bamubyariye mu rusasa ibyo ntibireba Imana iyi murebye kamubonamo gukiranuka ijambo ryose risohotse mu kanwa ke Uwiteka Imana rihagara fa kuba ukiranuka hari umugabo uherutse kuvuga ati ejo nkikigiye wari ushinzwe kumenya ibyinjira n'ibisohoka ibwami abatumva besha ibindi ariko wivuga ngo ejo umukozi w'Imana ati kubera iki kubera ko ushatse guhangana n'Imana n'uwo yatumye wowe uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzagira gute uzabirya hanyuma rero izi ni inkuru z'Abisiraheli Abisiraheli banyuze mu nzira igoye kandi kakaye kandi bari mu isezerano kuba waravuganye n'Imana ntabwo bikuyeho ko ugeragezwa icakora iciza cyo kuvugana n'Imana wowe ku munsi mu burakomera muranyumvise noneho il est place ntabwo bivuze ko intambara tutazahura nazo tuzahura n'ibiturwanya amajwi mesha dusakuriza ntabwo azabura ariko ibyo byose ntaco bivuze igikuru ni yavuganye natwe kiduhama gara Bisiraheli banyuze mu nzira igowe barari ndaro ndashaka kuvuga ariko ndashimira Imana mu buzima bugoye mu buzima buruhije ntabwo Imana yabaye kure ya burya niyo umuntu wavuganye n'ima akoze ica ntabwo Imana iba kure ye iba hafi ye kugira ngo irebe ko yakwihana muranyumvise noneho
imana tabgiwa kure y'ubwoko etrice ne tom imbabazi zayo ziruta ibyaha imbabazi zayo ziruta ibyaha dukora impamvu itabakuri ibitegereje ko wihana munsi umwe umugabo witwa Dawidi ngo yigeza kosa imana irababara irarakara ahubwira iti ndanakwica Dawidi ati buretse kunyica mvuge mana iti ngaho uvuga vuba ubundi nkurangize Dawidi atumva rero banza ufate imbabazi zawe mu kuboko kumwe ufate n'ibyaha nakoze mu kundi kuboko ukore balance ikirarusha ikindi kuremera ari cyo ugenderaho imana navuga iti imbabazi zanjye ziruta ibyaha kuko na nyira pasika ari mu mbabazi zanjye na nyirabitenge na nyirabyatsi na odeta na kristo haleluya ntabwo imana iba kure y'ubwoko hanyuma abisiraheli bambutse kabiri ibyo nshaka kuvugaho icya mbere bambutse inyanja itukura bayobowe n'umugabo witwa Mose kabiri bambutse Yorodani bayobowe n'uwitwa Yosuwa Mose rero amaze gupfa ni inkuru ndende Imana ihamagara Yosuwa namubwira ngo Mose wasigaye aha ariko mwebwe murakomeje jyana n'ubu bwoko nzabageza mu gihugu na nemereye basogokuruza banyu Yosuwa ati ko nshimye ko umwishe kumwajaga muravugana ko twageze ku nyanja nkabona Mose inkona arayirambuye ubwe ibi ni ibikudukoze Imana iti Yosuwa we Mose nubwo yapfa isezerano ryanjye ndarikomeje Yosuwa ati none se ko yarambuye inkoni nge nzabigenza nte Imana itumva rero inkoni ni nge wayitegetse ni nanje wayishoreje washoreje ijambo ryanjye iyo nkoni bivuze neza murabyumvise ni nge washoreye iyo nkoni nkoresheje ijambo Mose gupfa ntiyapfanye akanwa kanjye yaragiye agenda n'ibyi ariko ibyanjye ndacyabifite Yosuwati none biragenda gute Imana ituko nabanaga na Mose niko nawe nzabana nawe Yosuwa takonda kumvise none ko Yorodani iri imbere none hirya Yorodani hanari Yeriko ubu nzabigenza gute Imana ibwira Yosuwa ngo Yosuwa aho muzakandagira hose ndahabahaye Yosuwa ati k'Abisirayeli nawe ubazi ko Mose nari bazize ko bagukomera amashyi mu gitondo nimugoroka kuvugiriza induru utwaye Mose ariko Abisirayeli baracyari ubwo koko nzabashoboza iki Imana ibwira Yosuwa ijambo riryoshe iramubwira ngo nta muntu n'umwe wabasha kuguhagarara imbere ndashimira Imana ihamagara umuntu yarangiza ikamukoresha ishingi yuko yamuhamagaye mu yandi magambo ntabwo Imana ibaza umuntu ibyo itamuhaye ahubwo ibyo yaguhaye irashaka ko ari byo ogele pas wifashisha uyikoresha ntabwo Imana izakubaza ibyo itaguhaye muri aho buriya abahanga bavuga ko Imana ikoresha umuntu inyuriye mu byo yize bivuze neza inyuze mu byo yize Yosuwa ati nyine yaduhamagaye n'imwe ariko buri wese ifite uko yamuhamagaye ngiye yamuhamagaye ziko ndi umusirikari icya mbere Mose yabagendaga imbere nje nzabagenda inyuma bati ngaho rero icya kabiri Mose
yabanzaga kubaza Imana nge uzakosa nzamwica nge guha Imana raporo wagiraga amagambo menshi ati Imana imbabare sinzongera kuyagira wacaga abandi ntege ati Imana imbabare guca abandi ntege menye ko tuyoboye atandukanye na Mose Yosuwa ati ntabwo mwari mwumva n'ikindi cya gatatu Mose we yagendanaga inkoni ngewe nzabayoboza inkota bituma abisiraheli baca bugufi ntawe uhanuye Refa azinen aha twasomye rero abisiraheli imbere gato hari Yorodani ndashimira Imana yokabyara ihagarara ku muntu yahamagaye Yorodani bari imbere Imana ibwira Yosuwa ngo wigira ikibazo Yorodani si ikibazo igikuru ni nje utegeka Yorodani muri uyu mugoroba nkuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo ibikuri imbere si ikibazo igikuru ni Imana yaguhamagaye wowe waruri gushaka inzira ukayibura hari ibimeze nka Yorodani imbere yawe ari kumva uko Imana ivuganye nawe kuri iyi tariki ya mbere iravuze ngo iyakose bya bindi ku nyanja itukura Mose akiriho nubwo Mose atakiriho ihamagaye Yosuwa ifite ukwizabambutsa Yorodani Giriro muri kumwe umunkore mu biganza umubwire ngo ntihongere kugira ubwoba ariko iyakurwaniriye za ntambara zose ha iyakurwaniriye cya gihe bwije uri kuvuga ngo ntabwo buraca yakurwaniriye cya gihe wabuze minirivare ikiyarangi gatege ku muntu mutaziranye ha aya ya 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 Irambwiye ngo nkubwire ngo ubwoba nibushire. Wacu yahantu yaravuga ngo Imana ivuze kwishize mu inyorosho ariko nge akakanya magaze hano. Nukuri Imana nimwe Imana irashoboye Imana irihagije. Mbonye twikoreye imitwaro. Twese twunamye twavunitse ariko mbona marayika giye araterura haremeye. Ahagize hate Numvijwe ry'Imana rimbwiye ngo bambwirire ngo nsanwe no kurwanirira umuntu wese wemeye kumba imbere. Aha niho dukura makuru afatika. Aha niho dukura makuru. Tukarya umuceri kandi warahenze. Tukarya inyama zarahenze. Kubera iki? Twafashe makuru mbere. Icyiza cyo kuba imbere y'Imana umenye ibizaba kandi bitaraba. Muvuge ngo amen. Itibwira Yosuwa iramubwira itumva rero ntugira ikibazo. Bwira abatambye baje imbere. Bagikandagiza ibirenge muri Yorodani. Ndihesha icubahiro. Mu yandi magambo. Imana imbaraga yakoreshaga iri gukoresha Mose. Yazinyuzaga mu kuboko. Ko Mose yarambuye inkoni. Ariko ihamagaye Yosuwa izishyira mu kuguru. Siko abantu batanyumvise di. Ntiwe. Ntiwigaye ngo ntiwashobora kubyina nka nyirapasika. Nubwo udashoboye kubyina nka nyirapasika ukoma amashyi nyirapasika akabyina. Ushobora kudakamera nka buriya ariko nawe ukamenya gutega amatwi ijambo ry'Imana riri kuvugwa. Hazina kotiden. Mose Imana nyuriye mu kuboko ariko muri yose inyurira hehe. Abatambyi ngo bakandagiyemo gake. Amazi ahita yibwiriza kandi ngo mu gihe cy'isarura amazi yaruzuraga akanarenga ariko kuko Imana yavuganye na Yosuwa abavuganye n'Imana batananiwe mutere haleluya uzahura nibikunaniza uzahura nibiguca intege uzahura nibikumarira inkweto ariko ntibizakuraho icyo Imana yavuze Yobu yaranditse ngo izi nzira nyuramo nizimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu amazi arahagarara abisirayeli bati yewe uziko nayo soko koko ariyo yamuhamagaye ikwiye gukora ikintu kiratuma bamenya ko ariyo yaduhamagaye Hagaba uziko yatubwiye biriya tukagira ngo abivuganye umujinya bujya ni yera ari yamuhamagaye disi amazi biremeye akagira n'abatina bati reka turebe uyu ni umusenyi
Mani bwira Yesu ngo toranya abagabo 12 batora amabuye. Haleluya. Ikintu cyanyohe ahantu ngo aya mabuye ngo nokugira ngo azabe bihamya. Ngo kera ubwo abana babo bazababaza ngo aya mabuye nayiki bazababwire ngo Imana yakamije Yoroda. Ndashimira Imana iduha ibihamya fatambye ngo batindamo. Haleluya. Bantu batoragura ibihamya tukerezwe nuko ubuhanuzi muri 2022 butasohoye. Wari uri gushaka ibihamya kandi ufite ibihamya birinda ubuhamya. Ntabwo munyumvise we, iyo ufite ibihamya birinda ubuhamya. Imana ikorera igihe humura, iyi gukereje iragutegera. Barambuka bagera hakurya. Yosuwa ngo bakeba ubwaka ubwa kabiri, amaze kubakeba. Hanyuma Yosuwa ngo yubuye amaso abona Yeriko. Atangira kuvuga ati hagenda Yeriko, Imana yambwiye ko isahiri turara. Atangira kwibaza, niko nawe kandi wibaza atariko igihembwe cya mbere ko nabonye minirivare, icya kabiri hari bizashoboka. Ariko reka nkubwire, Imana yacu ihora yitwa Imana, ntabwo ihindurwa n'ibihe. Imana ni Imana. Imvura iguye ni Imana, abantu bagukomeye amashi ni Imana, abantu badakoma amashi ni Imana, abantu bakwemera ni Imana, abantu batakwemera upfa kuba wemerwa nayo. Elimaster ibintu byose izabyikorera. Yosuwiki hari kwibaza, sinzi ukuntu yagiye kubona ngo abona marayika amuhagaze imbere. Ntabwo yamenye ko ari marayika. Iyo ufite ibibazo umuco nawitiranya n'umwijima, tari na akadodo wabacanye cyangwa nakabuje. Yosuwa ngo abafashe inkota ati urana wagiye kudukeriza n'umujinya mwinshi ati niko ivuge cyangwa nkumene. Urabona yari kwira caturi imbere, tugize amahirwe ya Yorodani tuyinyuzemo yakamye, twakuyemo n'ibihamya, none nawe uje kudukere, ivuge vuba cyangwa nkumene. Marayika ati buretse kurakara. Yesu ati ngaho mbwira uruwo mu bacu cyangwa uruwo mu babisha bacu. Marayika ati oya, nge nona. Haleluya, haleluya. Ngeze ku ijambo rivuze ngo Imana ikuremere marayika nonaha. Ubwo yari ahasanzwe, hari hasanzwe abandi, ikuremere marayika nonaha. Muvuge ngo amen. Iyo marayika aje arwana urugamba utashobora, iyo marayika aje ahagarara hagati yawe n'ikibazo. Imbere ndashaka kugira ngo ahantu muhumbe, ntabwira ijoro nshaka kubyina cyangwa gusimbuka cyane, ndashaka kugira ngo unyumve. Marayika yari hagati ya Yeriko n'Abisiraheli. Sika abantu batanyumvise di, mbere yuko ayisine Tigrene bagera kuri Yeriko, marayika yabanje kubiyereka. Uwo muri kumwe wa muhanura ukamubwira ngo Imana nikuzanire marayika. Umva icyo ashinzwe, aca Yeriko intego utari wayigeraho. Ntabwo abantu banyumvise kambwira bahano. Umva icyo marayika ashinzwe, aca Yeriko intege kandi utarayigeraho. Imana iduhe marayika, abakiriye marayika, haleluya, abakiriye marayika, haleluya. Aciye intege ayo madeni, amadeni atarakwambika ubusa. Aciye intege uyu mwaka utaradusuzugura. Mbere yuko tubona Yeriko habonetse marayika. Muri iri joro mwakire marayika mu izina rya Yesu. Witinya Yeriko. Mbere ya Yeriko hahagaze marayika. Marayika aramubwira ngo nje nonaha kubera umugaba ingabo z'Uwiteka. Yosuwa ngo ahita ahinda umushitsi, amwikubita imbere, akwetura inkweto, aravuga ngo mutware ngaho duha amakuru. Marayika niwe wabahaye amakuru ukuntu yari kwizariduka. Turacyari kumwe cyangwa mwarambiwe? Muracyafashwa? Marayika guha amakuru. Uzagera mu kwa kabiri ufite amakuru, uzagera mu kwa gatatu ufite amakuru, uzagera mu kwa kane ufite, ukwa gatanu n'ukwa gatandatu abakiriye amakuru. Haleluya. Uzambariraho abandi bambariye ubusa,
uzarwana urugamba rwananiye abandi ibiciye abandi intege wowe usabisuzugura kubera iki ufite amakuru kandi koko mbonye buri wese ari guhambira imiba mbonye turi guhambira imana irambwira ngo marayiki tuzaniye nuwo kudushoboza muri uru rugendo aha abandi bananiriwe twe tuzahambuka buri wese arebane na mugenzi we bicaranye mushumba kindi kigihe tuzaba twicaye hano nta n'umwe wavuyemo ndebera uwo muri kumwe ni nawe muzongera kwi ni ibintu mpanuriye kuri kamera ureba umuntu mwicaranye imana inejejwe n'iki gitaramo imana ihaye agaciro imvune wavunitse imana ihaye agaciro ibitotsi wigomwe kuko waje gutangirana n'imana umwaka irambwiye ngo uzawusoza uwo mwicaranye umwitegereze uzawusoza yewe hari amashami azadukokokaho hari intambara tuzarwana ariko nimuhumure tuzongera kwica nanjye nzaba nicaye aha marayika icyo ashinzwe ni ugucogoza yariko utarayigeraho abazi kuzaseba marayika abacogoje utaraseba abazi kuzamwara abacogoje utaramwara areka arabwira tumva narinzanywe no kubabwira ko yariko atari ikibazo igikuru ni yabahamagaye Yosuwa ati navuganye nayo ndabizi iyo wavuganye n'imana ntucogozwa n'andi majwi iyo wavuganye n'imana ntucogozwa n'andi majwi mareka tumva ukuntu bizagenda rero nta mbunda zizakora abayisirayeli ati mani bwira marayika abwira Yosuwa tumva wehu narabwira abatambyi korera batambye rata imana ibaho umugisha haleluya ni nabo baraje imbere nabisirayeli bakurikiriho yewe kandi kubera ko Yosuwa yari yarakanze abisirayeli abwira ati uzakosa nzamutsinda mu butayu nje gutanga raporo bari bafite discipline kuko nuwashakaga kongorerana n'undi undi yamuteraga inkokora ati Yosuwa yaratwiyamye umunsi wa mbere ngo barazenguruka umunsi wa kabiri umwe yashakaga ariko ubu abantu b'abagabo n'abagore tunazenguruke bucece nta kuvuga busi imirindi irarituri ibi bikuta baje kongorerana urati turi kubona izo yaravuze ndashimira imana ikora akantu gatuma dukomera mu rugendo tuzacogozwe n'uko ntuza kuyoboye n'uko yahamagawe icyo ushinzwe ni ukumwubaha kugira ngo uzagere aho imana yavuze buri ijuru ntago ari ivangamutungo n'umuntu ku giti cye umunsi wa gatatu barazenguruka umunsi wa kane umwe yaje kubwira undi ati niko nawe wize nta no kuvuga ngo uvatishe monike mu ishuri ntiwavugaga icyongereza twese tukavuga ngo niwe wa mbere unaniwe kuvuga ngo na english ati Yosuwa yavuze ko uzibesha azamutema bituma ngo abisirayeli bazengurukana discipline umunsi wa gatanu umunsi wa gatandatu ngeze ahantu haryoshe abari hakurya babonaga abisirayeli nk'abataye umutwe ariko bo bari bazi ibyo barimo kuko abari hakurya barebaga ukabona yariko nta nibuye riri kuva batari ku bariya bantu ni abasazi baje ko nakabona ibikuta biracyakomeye naho ku munsi wa gatandatu imana yabihereye muri fondasiyo yabihereye he imana nafashijwe yabihereye he uzi ko bategereza ngo turasaba bikarangira dutabawe kubera ko iba yabihereye hehe impamvu ibihera muri fondasiyo ni ukugira ngo abari hirya ntibamenye uko byagenze bo baboneye ariko gusa kandi imana yahereye muri fonda bayirebe ihagaze kandi imana yihereye hehe imana irambwiye ngo yariko yari imbere ya buri wese iyihereye muri fondasiyo aba bari imyaka ngo ni uwo kwanduza baribesha kuko imana yabihereye he
iherutse kubwira Yeremiya ngo nakumenye tarakurema zikurinda mana mana ubihe bibi uzikurinda maguru uzikurinda maso turindi amatwi urinda umusatsi uzikurinda ntacu takoze uzikurinda mana we uzikurinda ntacu takoze uzikurinda mana we uzikurinda uzikurinda kabe uzikurinda mana gihise gihinduka mu byifuzo 10 ubwo nokwa ngo niba ari byifuzo 10 byabaye bingahe kandi byose bibonerwa subi Imana irambiye ngo buri wese waje gusangira nayo ku itariki ya mbere mwumve aka kantu kandike banyemerere hari ahantu kwitangaza makuru bagatsindagire cyane Imana irambiye ngo abandi benshi banejeje umubiri bugingo arananuka ari kumva mwebwe icyambere bugingo arahaze icya kabiri umubiri nawe Imana irawubyibuhisha Imana irambiye ngo bugingo arahaze abandi bagaburiye bugingo umubiri inyama amakoko ibiki ariko twebwe imana iravuze ngo bugingo arabyibusha hanyuma
mbonye buri wese yambaye inkweto ku buryo twanyuraga mu mahwa amahwa akavunika mbonye buri wese anyura mu mahwa amahwa akavunika mbonye buri wese yambaye imyenda imvura nyinshi iragwa imvura ikaje inyura kuri ya myenda ikamanuka numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo imvura yitwa ibihe Imana ibarinze kunyagirwa nayo ku munsi wa karindwi Abisiraheli ngo bagiye kubona babona Yeriko ngo iraridutse icyanejeje ngo buri wese yinjiriye imbere ye siko mutanyumvise di buri wese yinjiriye wahaguruka ukinjira haguruka utera intambwe buri wese yinjiriye imbere ye mu yandi magambo ntuterwe ubwoba na ntuzi ugenda ari gukururuka uzinjira imbere yawe Hallelujah! Buri wese yinjiriye imbere hanyuma ngo bamaze kwinjira Yosuwa taho Abisirayeli bati aho noneho washaka yanavuga washaka yanaganira na mugenzi we ariko ngo Yosuwa abonye imvune bavunitse avuga ati abantu babagabo tuzenguruka inshuro zirindwi tutavuga umva shingi ukundi yariko imvunye ndifuza ko nta mwana wanjye wazavunika nkuko navunitse nguhanuriye ubuhanuzi buryoshe ushaka wabwakira imibabaro tunyuzemo muri iyi minsi ntidushaka ko abacu bayinyuramo ukuntu watotejwe muri karitsiye utuyemo bakaguha piriya veta buza amafaranga ngo barayongeje ngo aje gukodesha ahandi abazima babi bakakuroga ukarwaza abana bamwe bakaryama bacurikiranye ukarwana nabyo ukaja kuri kanyarira ndaguhanuriye ngo abawe ntibazahure n'ibyo bibazo turi gusenga abana bacu bakwiye gutungwa nayo twasenze ha ni munyumve cyane we turi gutegura ubuzima bw'abadukomo Sipai Grenadine Yosuwa aravuga ati ubukwe bwaramvunye ubu na terapie wanje ubukwe buzamuvune nabyara uko ngiye kuri ndabirambiwe oya ubugari nariye ubu n'abana banje bazacyo ubugari ni namazi gusa nta sauce Yosuwa ngo arabirinduka aravuga ngo nshingiye ko nkiri umukiranutse ndashaka kugira ngo mwumve aka kantu nshingiye ko nkiri umukiranutse nta nzoga nanyweye nta bagore b'abandi man kubera kuhagarara ku mukiranutse nyemerera wumve ngiye kuvumiye Yeriko reka nkubwire kubera ko ntacyo twishinja mureke tuvume Yeriko umwuzukuru wawe ntazahure nayo umwana wawe ntazahure nayo ukuntu mukazi bagutoteza umwana wawe ntazahure nabyo uratambuka ngo uruwo kwa runaka turifuza gusenga ubuzima bw'imiryango igahinduka bakavuga ngo burya nabo bari abantu kubera ya masenge amasengesho n'umutungo wimukano muvuge ngo amen ahita avuga tumva nshingiye ko nkiri umukiranutse umuntu uzahangara kongera kubaka Yeriko ubwo kandi nawe ugiye kuvuma ugiye kugira ute kuko tugiye gusenga umuntu uzahangara kubaka Yeriko igihe azaba cubaka ashinze ibuye rya mbere umwana we w'imfura zapfe kandi buri imfura ni ikintu gikomeye muribuka ko no muri Egiputa farawo yari yinangiye imana avuga ngo ubwo babaje imfura zanjye kuko Isiraheli turi imfura z'Imana haleluya mani iravuga ngo ubwo babaje imfura zanjye reka nanjye nkore ku imfura ziwawe ikintu cyose ni nkoko y'imfura ngo yarapfuye nakabe bakimfura na marisho za yimfura nagahene kimfura imara mvuga ngo ucokoje imfura zanje imfura z'Imana haleluya ibiducokoze irabicokoje kandi birusha amaboko aho byatugejejeyo izabiharenza ntabwo munyumvise ibirusha amaboko byo byatugejeje hafi yo irabitundumuye ibitaye kure
nisazi y'imfura yarapfuye iyi irakaye ibyaremwe byose ibihindura inkoni igakubita umunyabyaha hanyuma ngo yakoze ku mfura Farawo abwira Mose ati noneho ndemeye mugende hanyuma rero Yosuwa ngo aravuga ngo uzahangara igihe azaba ari gushingiwe azapfusha umwana w'imfura noneho nahangara agashiraho ibikingi ashaka gukinga gukinga dufite umwanya muto ariko nitwongera guterana nzabibabwiraho gukinga nuvuga ngo nukugwa bese nuguhagarikira ugeze niba ufite miliyoni 10 tugere kuri miliyoni 11 ugahora kuri miliyoni 10 ahubwo gutera imbere ugasubira kuri miliyoni 8.5 Yosuwa aravuga ngo igihe azaba hangaye gukinga bucura zagende Bibiliya yavuze ngo nuko niko byagenze Imana ihagarara ku ijambo Yosuwa avuze hakaja himu umwami abantu bahagera bati eh ahantu kari heza wahubaka abandi bati hari umugabo wavuze umugabo wavuze se afite amashuri angahe abandi bati nubwo yaba adafite amashuri afite Imana yambara agacongo se abandi bati inkweto ntari ikibazo igikuru n'Imana iri muri we jumenya kuri w'igiciro kuko umugabo wiringiye afite imbaraga nibyo ko kuvuka asuzuguritse ariko umugabo wiringiye afite imbaraga noneho uwashaka kubaka abandi bati Yosuwa yaravuze ati ajya Yosuwa cyo yarafite imyaka inga abandi bati tutite ku myaka arafite gusa nuko yavuganaga n'Imana haleluya bakagira ubwoba hakimu undi mwami hakindi undi mwami ngo ku ngoma ya Ahabu niko twasomye haboneka umugabo w'igi Kenya witwa Hiyeri Imana ikurinde Hiyeri Hiyera kurwanya kandi aziko n'Imana yakuvuzeho uzi Hiyeri baguhanurira hicaye Hiyera bari gupinga amavuta yawe ariko ndashimira Imana icogoza Hiyeri Hiyera agapfusha twe tukabaho mwana ni we muracyafashwa naringize ngo Hiyeri nubwo bahanura yicaye ntafite uburenganzira bwo guhagarika ubuhanuzi araburwanya ariko nta buhagarika muvuge ngo amen Hiyeri ngo arahangara aravuga ati hajya kubera ikano atari kubakwa abantu bati umugabo witwa Yosuwa yahavumye ababaye Hiyeri ati si Yosuwa yari mwene nde abandi bati tutitaye kuri se cyo kuravuga ko ari mwene nuni ariko tutanitaye kuri se yiringa Imana ishobora byose Hiyeri ati nakazi ke ngo baratange azanye umwenjeniyeri atumva we pimira hano umwenjeniyeri ngo igihe ari gushinga ibuye ati iri ryaba imfatizo abantu baraza babwira Hiyeri bati sezerera abafundi kuko Abiramu amaze gupfa Abiramu agize ate muje mutinya ijambo Imana noneho iyo iri kubonamo umuntu wayo gukiranuka irwanira kugira ngo itreze nedaye yiyubahishirize muri we ntabwo muzabona Imana ihagaze hano izahagarara mu mushumba reka aka kantu nkavuge mbonye irasari muyivuye mbonye sare muyimutsemo imani bahantu ahandi hantu ibintu ngiye kubihanura mu byumve aho hantu mwahavuye muri kujya ahanyu mbonye muhimutse ibibyo birihuse kandi imani izanya abatera nkunga baruta bivumbuye aha hantu mugiye mbonye ari ahantu heza atari mu gishanga mbonye ari ahantu heza abantu bari kuza imvura yaguye bakaza izuba ryavuye bakaza Imana irambwira ngo mwakire sare mu izina rya Yesu arega Hiyeri Hiyeri akomeza gupinga ibyo Imana yavuze Hiyeri baravuza tumva we muje kungurira isanduku umugakinjiro nibwo bavugaga Serikeye muje kunshakira serike hari mu gakinjiro ariko gahunda zanjye ndazikomeje abandi batari ko hiye waje urumva Yosuwa yaravuze Hiyeri ati ajya bivuze mu gifaransa abandi bati nubwo atavuga mu gifaransa ariko yavuze abwirijwe n'Imana Hiyeri ati si none yabivuze mu cyongereza abandi bati byongereza ntibitureba icyo duha agaciro n'Imana bakuye muri Egiputa
Haleluya. Iyadukuye aho bazi ko tutazava izatugeza naho yashatse kutugeza. Timugira ubwoba, ubwoba nibushire. Yesu yatsindiye isoko ryo kurengera bera. Era baravuza tumva none umunshakira ibyo gibikomeye nchobore mpa king. Igiye bari kuzana ibyo gibarako bati barashiraho gifite santimetero 10. Monazari kwiruka terekeraho na wabucura rafuye witwa Seguvu. Bibiri ivuze iki? Iravuze ngo na bugingo n'ubu Yeriko ntiyigeze yubakwa. Kuzana ijambo rivuga ngo Yeriko ntizongere. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yeriko ntizagire gute? Yeriko ntizagire gute? Ukurara udasinziriye ntibizongere. Ukumubira ukurya ukayoberwa ibiri kukurya ntibizongere. Upfushije ubukwishuresha tu ntibizongere. Wakuye mwinda ebyiri ntibizongere. Kopikes urugendo rwawe rwo kujya hanze rupfuye inshuresha tu ntibizongere. Uri gucuruza bikanga uracuruje biremeye. Washa gukizwa uyu munsi ejo ukaba waguye. Imana irambwiye ngo ntibizongera. Mwakira imbaraga zibakomereza mugakiza. Mwakira imbaraga zituma muhangana n'ibihe. Mwakira imbaraga zituma muneshaho Satani arazi ko mutazanesha. Mbonye buri wese afashe umutaka. Imana irambwiye ngo nuburinzi buri wese ahawe. Muhaguruke dusenge. Yewe munyemere uziko saa 11 zigeze. Ego bwishe bakeye hajya. Noneho rero umva ukuntu tugiye gusenga murebe hano ariko. Kuko nubundi mwese Imana ibahumugisha. Aho gutinda mu bitaro tuzatinda imbere y'Imana. Ntabwo mwumvise uwagiye yoko iginyo bari kuri homera ijana nanga. Ngo nukuri homara. Ngo ananda tutakoze. Zikurinda mana we uzikurinda mana uzikurinda amenyo yacu uzikurinda uzikurinda zacu uzikurinda zavuyemo uzikurinda yacu uzikurinda uzikurinda banyamye uzikurinda chumba uzikurinda yobozi uzikurinda uzikurinda nanda tutakose uzikurinda mana we uzikurinda nanda tutakose uzikurinda mana we nanda tutakose uzikurinda mana we uzikurinda niba hari ijoro riryoheye niri niba hari ijoro riryoshe niri ngiri mbonye buri wese n'ukuri kw'Imana afashe ibinini. Imana irambira ngo ibyorezo bigiye gutera nta muntu uri hano icyorezo kizagira icyo gitwara. Niba hari ikintu kinejeje nuko duhawe imbaraga zihindura ibihe. Buri wese natega amaboko tugiye kubwira Imana ngo Mana Yeriko ntizongere. Twaraye imbere y'Imana ku itariki ya mbere Yeriko ntizongere. Nukuri mbonye turi gusangirira ku meza amwe. Mbonye abamarayika bari kudutamika. Mbonye abamarayika bari kuturirimbira. Mbonye abamarayika baririmba. Mbonye abandi bacuranze. Mushumba Imana izanya abacuranze. Mushumba Imana izanya abaririmbyi. Mbonye muri porotokole hinjiyemo abantu benshi. Mbona abantu bari kuza ngo mutwemerere dukore porotokole. Imana yongeye umubare w'abakizwa igabanije uwabarimbuka.
nshuti yanjye Imana irambwiye ngo igukijije indwara yitwa ubuhumekero sinen hari igihe ugeramo nawe ubwawe ukumva umwuka kubanye muki Imana irambwiye ngo wari umugambi w'abagome mbonye hari amahembe ari guturukiriya irusizi araza kubitanira hejuru yawe yeko nambona ubwenge bwawe burayobye ariko ubu turi mu iteraniro Imana irambwiye ngo yariko ntizongera kandi reka nkubwire akira agaciro n'ijambo kuko iminsi yakwambuye ija ariko umva uko Imana ivuze iyi waraye imbere tariki ya mbere igusubije agaciro yewe mwareka tugasenga mbonye buri wese imbere ye hari marayika hanyuma mbona aragukameye muno harimo amakamera menshi mbonye buri wese marayika wari kumukamera Imana irambwira ngo abo ba marayika bashinzwe gutegura imitego yari imbere ya buri wese imitego yari imbere ya buri wese aba mama banyemere bazamura amaboko Imana ihaye abana banyu kunesha ibyaha n'ibyago kandi kubera aya masengesho ya tariki ya mbere Imana yirukanye umwuka w'ubutinganyi muri iki gihugu kubera aya masengesho ya tariki ya mbere Imana yirukanye umwuka w'ubusambanyi wari warinjiye kubera iyi tariki ya mbere twasenze Imana icogoje umusonga w'inzara kubera aya masengesho twasenze Imana irambwiye ngo nimbabwire ko yongeye umubare w'abakizwa muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda haleluya Mani hagaze aho tutari dushoboye guhagarara mbonye twese marayika ari kudusiga amavuta abahuye n'imisari abatewe imisari n'imisi akire kongera gusigwa amavuta turagushimiye mwami w'abami ni wowe twataramanye ku itariki ya mbere wohereje marayika kugira ngo ahagarare hagati yacu na Yeriko utubwiye ko Yeriko itazongera impamvu Abisirayeli Yeriko yaridutse nuko marayika yari amaze kuyicogoza urakoze kukuduhaye marayika wo gucogoza ibituri imbere buri wese nakomera Imana amashi kuko aba marayika nabo gucogoza Yeriko zituri imbere Mani iravuze ngo buri wese yinjiriye imbere ye Mani iravuze ngo yari kuri imbere yawe yamaze kuriduka kandi ntizongera Mani bahaye gukizwa no gukiranukiraho ibyaha biri Mani iravuze ngo isangiye namwe umunsi mukuru mwakire gusangira n'Imana mwakire gusangira n'Imana Mana yabasohokanye muri hoteli y'Imana buri wese nagice ashaka buri wese nagice ashaka haleluya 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 Mani iravuze ngo ufite amadeni niyakire kwishurirwa n'Imana wari ufite randevu yo kuja kubonana na muganga Imana iragukijije abadukurikiye bari hanze hari umuntu Imana ikijije diabete topiske foshisa igronetaye Imana irambwiye ngo buri wese uri mu iteraniro akora hababara kandi keredone tai Imana izanye umuti uruta icyo kibazo wari ufite hari aba mama bajyaga barumva mu mabere harimo ikibazo Imana yirukanye kanseri muri twe Imana yirukanye kanseri abakobwa gusa aribo bazamura amaboko Imana iravuze ngo uhereye umunsi Yeriko yo kubasebya no kubadindiza no kubasubiza inyuma Imana iravuze ngo ntizongera abantu bategereje kwa parayinga ngo bajye hanze Imana irambwiye ngo hari ikikoze muno harimo abantu baprayinze bagiye kubona igisubizo speed ties Imana iravuze ngo igihembwe cya kabiri cy'amashuri abana Satani yari yasabye ngo ababyeyi twese tuzarire ariko ababyeyi mwese mwasenze mwakira inkuru nziza mu gihembwe cya kabiri Imana iravuze ngo kandi Zenota itanze ubukwe butandukanye abasore bazamura amaboko
sabe konten abasore imana irambiye ngo zevonedrene ibyo kuba koze soni byari bihari ariko imana ibikuyeho imana irambiye ngo ntabwo bizongera yariko ntabwo izongera mbonye buri wese marayika ari kumwohagira imana irambira ngo abantu batari bafite imbaraga zo gushobora kureka ibya imana irabakarabije kugira ngo babibyitegerereze abagabo bazamura amaboko imana yubatse ingo zari zisenyutse kandi abagabo bose imana ibahaye agaciro n'ijambo hanyuma abafiye meri bari bari mu iriteraniro bihebye imana irabasubije ibahojeje amarira abibana b'abamama imana ibahojeje amarira kandi imana irambwiye ngo nimuhumure buri wese wateranye imana imusinye insimbura mu byizi mwakire insimbura mu byizi mwakire insimbura mubyizi mwakire simbura mubyizi tugukomeye mu mashi kristo buri wese yinjiriye imbere ye thank you lord kandi ariko ntizongera amen gira guca ntizongera yariko ntizongera uwo murahura umubwire ngo yariko ntizongera tugukomeye mu mashi twese twakiriye ko ari wowe uvuganye natwe ku izina ry'umucunguzi wacu yesu imana ibahe umugisha mwinshi